Mubizi, ndacyari gisazi hano muri Afurika. Rero nta bintu bibi nabahereza, mbabahereza amavideo meza, kandi amavideo meza akeye, ameze neza. Noneho nje kuvuga ku bantu bigira ngo ni ba besto. Ese ni muvuga mufite ba besto, ari chéri na besto, ninde uba ufite agaciro kanini cyane kurenza uwundi? Ese besto ubundi aba amaze iki? Ese chéri wawe amaze iki? Ndavuga boyfriend wawe cyangwa girlfriend wawe, ese amaze iki? Ni umurimbo uri aho ngo hajye ngo muzajya kumubwira ngo ba boyfriend babiri cyangwa ba girlfriend babiri, ngo umwe w'umukene n'undi w'umukire, ngo kugira ngo ujye ukura uw'umukire, ngo uw'umukene ngo umushyire ngo mubisangire kugira ngo nawe akomeze gukura, ngo kamwe ngo nako gukura, ngo akandi ngo nako kwirirwa ngo dutemberana. Jesus is Lord. Ndabivuze we, ndabivuze. Noneho ntabwo muri bunyire, ntabwo muri bunyire, ntabwo ndi bubakire bambe cyangwa noneho muranyiye ikintu byose ndabivuze. Yewe DJ Bwira we, noneho urangizwa n'iki ko nkumeneye amabanga we, ko nkumeneye amabanga? Noneho hari ikindi nibagiwe: abantu bakoresha interview, namwe mwambabaje. Murifata ugakoresha umuntu interview w'umukobwa ungana kuriya, washaka umugabo gusa urazabona umugabo we, azabona umugabo koko? Jesus is Lord. Nanjye ko ataza kundeba ngo ubu ngubu nemere sha, uriya mukobwa nta mugabo azabona. Entre nuzamushaka si ubwo azaba atumva Ikinyarwanda.